Nibisanzwe kaba bayobozi bakwikiza abatavuga rumwe nabo. Nibisanzwe ko bafata ibyemezo bigamije kumvisha abashaka kubarwanya. Ariko se kugera ku rwego rwo kwica abanyabwenge bose bari mu gihugu twabyita iki? Kwemerera abasirikare kurasira abantu muri stade se byo twabyita iki? Guha rugari abasirikare maze bakajya imbere mu gufata abagore ku ngufu n'abakobwa byo wabyita iki? Nguhaye ikaze, iyi ni Ishyo TV, jyewe ndi Alani Claude. Niba ari bwo bwa mbere dukurikiye, ndagusaba gukora subscribe. Niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, iryo jambo ni s'abonner. Kanda kuri iyo nzogera iri ku ruhande kugira ngo iteka uko tumaze gutunganya ibiganiro n'inkuru zacu ujye ubibona uri uwa mbere. Reka tuganire kuri Mathias Nguema, umuperezida ufatwa nk'aho ari we munyagitugu wa mbere ku isi, ndetse akaba n'umuperezida w'inkozi y'ibibi waranzwe no kunywa urumogi ku rwego rwo hejuru, uburwayi bwo mu mutwe butandukanye ndetse n'ibindi. Nguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Uramutse umwisimbata y'ibiyobyabwenge, umunyagitugu n'umurwayi wo mu mutwe, ntabwo waba ugiye kure y'ubuzima bwa Perezida Mathias Nguema. Francisco Mathias Nguema niwe wabaye perezida wa mbere wa Guinea Equatorial kimara kubona ubwigenge, aha byari mu myaka y'1968. Tuzi neza ko Afrika yagiye irangwa no kugira abayobozi b'abanyagitugu bakoze n'iby'agahomamunwa. Ariko Nguema ashobora kuba ahagarariye abari bo bose bakoze ibintu birenze ukwemera mu myaka isaga 11 yamaze ari ku butegetsi. Uyu mugabo yavutse tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mu 1924. Aha hari muri Guinea Equatorial mu gace kitwa Mfengaha, icyo gihe yitwaga Guinea Espagnole. Impamvu yo kwitwa Guinea Espagnole nuko yari mu maboko y'Abanyespanye nk'abakoloni bayo. Ababyeyi be bakomokaga mu ntara ya Waleu Tem, aha ni muri Gabo, akaba yarabarizwaga mu bwoko bw'Abafang bwari bwiganjemo Abanya-Guinea Equatoriale. Mathias Nguema yabanje gukorana na leta y'abakoloni aho yakoraga akazi ko gusemura mu rukiko. Ibi byamuhaye amahirwe yo guhagararira igihugu cye i Madrid muri Espagne, aha byari mu 1961. Aha hari mu birori byo kwizihiza imyaka 25 General Francisco Franco yaramaze afashe ubutegetsi. Aba-Espanyol bishimiye uburyo yakoraga akazi ke, bituma bamuzamura mu ntera kugeza abaye vice perezida w'intama nkuru yayoboraga Guinea Equatoriale. Hari mu 1968 yatsinze Bonifacio Ondo wari minisitiri w'intebe mu matora y'umukuru w'igihugu icyo gihe, bituma tariki ya 12 Ukwakira arahirira kuba perezida wa mbere wa Repubulika ya Guinea Equatoriale. Icyo gihe amaze kurahira kuri 12 z'Ukwakira, igihugu cyinjiye mu icuraburindi ritangaje. Akimara kujya ku butegetsi, Mathias Nguema yatangiye kwihenura ku banyaburayi, akoresha imvugo zibarwanya, anabashinja gushaka guhirika ubutegetsi bwe. Ibinyamakuru bitandukanye birimo The Telegraph bivuga ko muri Werurwe 1969 yataye muri yombi minisitiri w'ububanyi n'amahanga we, ahita ategeka ko yicwa. Bonifacio Ondo utaravugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Mathias Nguema nawe yafatiye hamwe n'abandi bayobozi batandukanye bari bahungiye muri Gabo, maze bicirwa muri za gereza izwi cyane niyitwa Black Beach. Igihugu cyari kimaze kujya mu kangaratete ku buryo leta ya Espagne yahise itangira gucyura abaturage bayo bari biganje muri Guinea Equatoriale muri icyo gihe. Raporo z'abaganga zagaragaje ko Mathias Nguema yari afite indwara zo mu mutwe zagiye zirushaho gukura ndetse no kugira ubukana bitewe n'ibiyobyabwenge yanywaga. Ibyo biyobyabwenge birimo n'urumogi. Hari muri Gicurasi 1971 ubwo yavuguruye itegeko nshinga yiha ububasha busesuye kuri buri rwego rwa leta nk'inteko ishinga amategeko ndetse n'ubucamanza.
yashyizeho n'igihano cy'urupfu ku muntu wageragezaga gutera ubwoba perezida mu gihe uwamuvugaga nabi we cyangwa uwavugaga nabi leta ye yahanishwaga igifungo kirenga imyaka 30. Hari mu 1972 ubwo yahuje amashyaka yose yo mu gihugu ahinduka ishyaka rimwe rukumbi, abyita United National Workers Party, anemeza ko ari ugomba kuyobora iryo shyaka hamwe n'igihugu cyose akazanakiyobora ubuziraherezo. Aho byari bigeze muri icyo gihe, inzego zishinzwe umutekano zatangiye kwibasira abaturage zibambura utwabo karahava. Izi nzego nanone zishora mu byaha bitandukanye byo gufata abagore n'abakobwa ku ngufu. Ibyaha biragenda biba byinshi muri leta ya Mathias Ngwema. Kubera ko gereza zahoraga zuzuye abatavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se abagerageje kuvuga nabi umukuru w'igihugu no kumusebya, zimwe mu mfungwa zagombaga kuraswa kugira ngo hagabanywe ubucucike. Bamwe ni Mathias Ngwema ubwe wabirasiye. Bibarwa ko abaturage bari hagati y'ibihumbi 50 na 80 mu baturage bari hagati y'ibihumbi 300 n'ibihumbi 400 bari batuye icyo gihugu barashwe muri icyo gihe. Uyu muperezida nk'uko nabivuze, uburwayi bwo mu mutwe bwagendaga bufata indi ntera uko bucya bukira. Perezida yategetse ko amazina y'abaturage n'uduce dutandukanye y'abanyamahanga yahindurwa agasimbuzwa ayiwabo, ku buryo n'umurwa mukuru wa Santa Isabel wahinduriwe izina witwa Malabo. Yakuyeho amashuri yigenga, ahagarika amadini ndetse anahindura amagambo yo ku kirangantego cy'igihugu, ategeka ko handikwaho ko nta yindi mana ibaho itari Mathias Ngwema. Aho ubwibone n'ubwirasi bwari bugeze ahakomeye. Ubuvuzi bwakomokaga mu Burayi bwarahagaritswe bwose. Aha hasigaye hemewe ubuvuzi gakondo gusa. Ibitangazamakuru kuva ku byandika, radio na televiziyo birafungwa. Ibikorwa by'uburezi byarahagaritswe. Amasomero arafungwa. Maze minisitiri w'uburezi n'abigeze kuba muri iyo ministeri baricwa. Abafatwaga nk'abanyabwenge n'intiti batangiye guhigwa bukware, bashinjwa ko isaha iyo ari yo yose bamuhirika ku butegetsi. Kwambara amadarubindi, inkweto n'imyenda myiza byose byashoboraga kwicisha umuntu kuko byari ibimenyetso byemeza ko uwo muntu ari intiti. Mu ijoro ribanziriza Noheli, aha zari tariki 24 z'ukwezi kwa 12 mu 1969, abasaga 150 batavuga rumwe n'ubutegetsi icyo gihe bajyanwe muri stade ya Malabo. Ubundi ingabo zambaye imyambaro yifashishwa mu bihe byo kwizihiza Noheli zibamishaho urufaya rw'amasasu, zirimo zinacuranga indirimbo ya Mel Hopkins yitwa Those Were the Days. Igihugu nta gahunda y'iterambere cyari gifite, nta n'uburyo bw'ibaruramutungo ry'amafaranga cyagiraga. Mathias kubera gutinya guhirikwa ku butegetsi yafashe ibyari bisigaye mu bubiko bw'igihugu abyimurira mu nzu ye yari yarubatse mu cyaro cya Mangomo. Guverineri wa banki nkuru y'igihugu agerageje kumukumira yicwa ubwo. Mu 1979 barenga 40% by'abaturage bari barahunze igihugu kubera ikandamiza bahuraga naryo. Abantu bize hafi ya bose bari barishwe. Abandi baslokotse icumu bahunga igihugu, ibintu byakigizeho ingaruka z'igihe kirambye. Abagera kuri 2/3 by'abaturage bose ndetse bari bafite ubukene bukabije n'inzara. Na 2/3 kandi by'abari bagize inteko ishinga amategeko icyo gihe yatangiranye na Mathias bari barishwe. Uburwayi bwo mu mutwe bwakomeje kumwokama, ageraho yari asigaye asenga uduhanga tw'abantu akanahamagara amazina ya bamwe mu bo yishe. Ibintu byatangiye guhangayikisha abari bamuri hafi. Byari tariki ya 3 Kanama 1979, Theodore Bamyangema Mbasogo, mwishywa wa Mathias Ngwema,
nibwo yafashe icyemezo cyo kumuhirika ku butegetsi, nyuma urukiko rumukatira igihano cy'urupfu. Ntabwo byigeze bitungurana kubera ko umuvandimwe wa Obiang Nguema nawe ari mu bishwe na Mathias Nguema igihe yari ku butegetsi. Uyu mugabo kwica byari nk'ifunguro rye rya mu gitondo, gukandamiza umuturage byo byari ibintu bisanzwe mu buzima bwe. Mathias Nguema afatwa nk'umutegetsi wa mbere muri Afurika ndetse no hirya no hino mu bindi bihugu byaranzwemo igitugu gikomeye. Mathias ashobora gutorwa nk'umutegetsi wa mbere wakoze amabi y'akataraboneka mu gihe yamaze ku butegetsi. Ibi byose yabikoze mu myaka 11 yonyine yamaze ayobora igihugu cya Guinea Equatoriale. Nguyu rero umutegetsi ufatwa nk'uwa mbere wagaragaje ubusazi budasanzwe, gukoresha ibiyobyabwenge ku buryo bukabije ndetse no guhiga bukwara abo batavuga rumwe, anagerageza kwica umunyabwenge wese ubwo yatinyaga ko ashobora guhirikwa ku butegetsi. General ni Claude, iyo ni Ishyo TV, komeza ubane natwe. Ni byiza ko tuzasubira. Bye bye.